uyu mwaka Imana iziyerekana ko igendana n'abantu bayo. Hazabaho kwihishura kw'imbaraga zidasanzwe ku bantu bazagendana n'Imana nawe yagutabara. Yatabaye Meshake, Saduraka, yatabaye Moridekayi ku irembo ry'ibwami, akava ku irembo ajya kuba ukomeye, agasimbura umuyobozi mukuru Namani. Shuti bavandimwe mudukurikira mu nyigisho zacu ndetse n'ibiganiro by'ubuhamya, turabasuhuje. Amahoro y'Imana abe muri mwe cyane mu izina rikomeye rya Yesu. Ni Profete Moridekayi kuri channel yanyu Kristo muri twe TV. Imana ibaha umugisha cyane mu izina rya Yesu. Turi mu mpera z'umwaka ndetse turi no kuwusoza kuri iyi itariki nziza, itariki yishyira ya mbere z'ukwezi kwa mbere 2024. Ndaje kugira ngo twishimire Imana muri Kristo Yesu, twishimire Imana kubw'ubuntu bwayo. Dufite ibintu byinshi Imana yakoze, dufite ibintu byinshi Imana yaturemeye cyangwa se ubuzima bushya Imana yagiye tuzamuramo. Hari urwego Imana yakuvanyeho, hari n'urundi yakugejejeho. Biranashoka ko hari imigambi wari ufite hanyuma ukaba utarayigezeho yose, ariko uracyariho, kandi ubwo ukiriho ni ishimwe rikomeye. Tukigenda rero ndagira ngo usabe ngo ukore subscribe ndetse ukore comment ndetse ukore like, sharinge ibiganiro byacu kugira ngo ibiganiro dutanga bijye bikugeraho mu buryo bworoshye kandi ubone mu buryo bworoshye. Ndagushimiye cyane mu izina rikomeye rya Yesu. Imana iguha umugisha kandi ikwiteho kubw'ubuntu bwayo mu izina rya Yesu. Reka mbanze senge ko mfite ijambo ry'ubuhanuzi, mfite ijambo ry'Imana, mfite ubuntu Imana yampaye kubasangiza bukwinjiza muri 2026. Ari umwaka ndaje muvuge umwaka tugiye kwinjiramo kuri wowe udukurikira ndetse n'undi wese uzadukurikira. Uyu mwaka uzakubera umwaka udasanzwe. Reka mbanze senge kandi shimira Imana kubw'ubuntu bwayo mu izina rya Yesu. Mana data, ndagushimira, ngushimiye urukundo rwawe, ngushimiye imbabazi zawe zikomeye, ngushimiye kugira neza kwawe kwinshi. Uri Imana y'ibifite imibiri byose, nta kikunanira, ushobora byose, wahozeho, uriho kandi uzahoraho. Nta uhwanye nawe mu isi no mu ijuru, uko wari uri kera n'uyu munsi ni kuri. Dawidi yarakuvuze ngo Uwiteka ni mwiza, ni umwungeri wanjye, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Yaravuze ngo naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, ntabwo nzatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe nawe. Inshyimbo yawe n'inkoni yawe nibyo bimpumuriza. Antunganiriza ameza mu maso y'abanzi banjye, asize amavuta mu mutwe, igikombe cyanjye kirasesekara. Warakoze kubana natwe mu kwezi kwa mbere, kubana natwe mu kwezi kwa kabiri, kubana natwe mu kwezi kwa gatatu, kubana natwe mu kwezi kwa kane ndetse no kwa gatanu. Wabanye natwe mu kwa gatandatu ndetse no kwa karindwi. Wabanye natwe mu kwa munani ndetse no kwa cyenda. Wabanye natwe mu kwa cumi, kwa 11. Uyu munsi turinjira mu mwaka w'2026. Mwamushimwe ko imirimo yawe mu izina rya Yesu yagiye ikoreka mu buzima bwacu. Wadukijije indwara, turabishima. Waratugaburiye, turabishima. Waratwambitse, turabishima. Waturinze gukorwa n'isoni, turabishima. Ntabwo watwituye ibihwanye n'ibicumuro byacu, watugiriye neza. Reka mvuge nka Dawidi ngo Uwiteka uri mwiza, uri umunyebambe, uri umunyembabazi, utinda kurakara, ufite kugira neza kwinshi. Mu izina rya Yesu reka shimira ubuntu bwawe, shimira urukundo rwawe, shimira imbabazi zawe, shimira umurava wawe, shimire kutigeze uduhana cyangwa se ngo dusige. Intwaro yacuriye kuturwanya ntiyagize ikidutwara, n'ururimi ruduhagurukiye kutuburanya wararutsinze. Werekanye urukundo rwawe, werekanye imbaraga zawe, werekanye umucyo wawe mu izina rya Yesu. Velemande stakita labadosha. Ndagushimira warinze abari muri Amerika, urinda abari mu Rwanda, urinda abari muri Afurika, warinze
isi yacu, warinze imigisha yacu, warinze imiryango yacu, warinze urubyaro rwacu. Izina ryawe nirishimwe Mwami. Turagushimira umwaka wa 2025 turangije dushima. Hari benshi bahitanywe n'ibintu bitandukanye, ariko hari n'abandi basigaye. Byose Mwami kwirishimwe, kwibyanditswe kuravuga ngo mu bibaho byose duhore dushima. Rero ndagushimira cyane ko uyu munsi uduhaye umugisha ukomeye. Warakoze cyane kuba turiho, turi bazima, dufite ibyiringiro bitadukoze isoni, dufite ubugingo, dufite Imana, dufite ubwiza, dufite ubwenge. Mu izina rya Yesu, abahanuriwe ijambo ryaruzuye. Hari benshi bafite amashimwe atandukanye. Uhabwe icyubahiro Mwami. Hanyuma tugiye kwinjira mu mwaka wa 2026. Ndasaba ngo buri muntu wese uzakurikirira ijambo, impinduka zizabe kuri we, ubuzima buzahinduke mu izina rya Yesu. Urikurikiye nonaha, umucyo w'Imana umuvire, ubwenge bw'Imana bumubeho, ubuzima butembe muri we mu izina rya Yesu. Demina stafela greta remasha tasogidiba ramenoste le gretenema talasto venma shanta menigezo dibinimanda talastike remasha la greta lezabinigoya mashande awene goste ne farnenayo adegreste kobaramosha lazagrete mesto venando mandike sto venetango escelebredike nestando cornande awegezoba doshe manda elestakiria bradosha mu izina rya Yesu. Abantu nibabona ubwiza bwawe, abantu nibabona imbaraga zawe, ibyo bakora nibitera imbere. Ndabahesha umugisha mu izina rya Yesu. Imbaraga z'Imana nizibabeho, ubwiza bw'Imana nibubabeho, umucyo w'Imana nubagaragarire mu izina rya Yesu. Udukurikiye arwaye, ndategeka ko akira, aho ari i Burayi, aho ari muri Amerika, aho ari mu gihugu cy'u Rwanda, aho ari muri Afurika, aho ari mu Uganda cyangwa muri Kenya, mu izina rya Yesu. Udukurikiye arwaye, udukurikiye afite intimba, udukurikiye afite umubabaro, reka umuremere ibyishimo mu izina rya Yesu. Ndasenze Mwami, reka unyumvire kandi usubize kubw'abantu bawe, kubw'ubwoko bwawe, kubw'izina rikomeye rya Yesu twahawe dukwiriye gukirizwamo. Ndasenze umugisha w'Imana nube ku bantu bawe cyane. Ukuboko kw'Imana Mwami ni kubarambukire mu izina rya Yesu. Ubuzima nibutembe muri bo, ubuzima nibutembe muri bo. Ijambo ry'Imana niba ryumve ndetse niba rihishurirwe mu izina rikomeye rya Yesu. Remandrike stovela talista nimande koshata mandiste kitanga mazabadoshema lezagretene Fernando ezadiste kinima talazarabadosha. Abarwariye mu bitaro ndabasengeye ngo bagire ubuzima. Ndirukana impfu zose, ndirukana ibyago byose mu izina rikomeye rya Yesu. Ndabahesha umugisha abo baba bari migongo, abo barwaye amadiabete, abo barwaye pressure mu izina rya Yesu, abo barwaye kanseri, abo barwaye indwara zo mu nda, abo barwaye indwara zo mu mutwe mu izina rikomeye rya Yesu. Ndasenga ngo umucyo w'Imana nubarasire kurushaho. Imbaraga z'Imana nizikore mu buzima bwabo, ubuzima bw'Imana nibutembe muri bo. Waravuze ngo umuntu kwizera imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva muri bo mu izina rya Yesu. Demila steva de tango jegedoma sabredika regudre neste farmanda awene justo ketaya lezadengoste etaya mashada goria masanta. Urakoze ndagushima ko byose bigenze neza. Urukundo rwawe n'umurava wawe n'ineza yawe birushaho guhishurwa muri uyu mwaka twinjiyemo wa 2026 mu izina rya Yesu, mu izina rikomeye rya Yesu. Amen, amen, amen. Ndabashimiye cyane rero mwebwe mudukurikira. Reka twinjire mu ijambo ry'Imana. Hari ijambo ry'ubuhanuzi umwami yashyize mu mutima wanjye. Nyuma yo gusenga hari icyo umwuka w'Imana avuga, kubera ko iyo dusenga Imana iravuga. Iyo dusenga nta kinanira Imana. Iyo dusenga byose birashoboka. Bibiliya iravuga ngo musenge ubudasiba. Umwaka tugiye kwinjiramo rero ndashaka kubwira ijambo uzagenderaho, ijambo uzitaho, ijambo uzizereramo, ijambo uzahagurukira musenga uririmba. Uhura n'intambara uzarwane ushingiye kuri iryo jambo. Uhura n'ibigisha uzishime, ariko wibuka ko Imana ari iguhesha kuronka ibyo waronse byose mu izina rya Yesu. Reka turebe mu Baheburayo igice cyaho cya 13. Abaheburayo igice cyaho cya 13
turi buhere ku murongo wa 5 n'uwa 6, hanyuma dusome ni ijambo ry'ubuhanuzi. Uraza kumva icyo Imana ivugana nawe. Uyu mwaka turawuserebura twishimira ko dusoje undi wa 25, umwaka wabayemo intambara zitandukanye, ibibazo bitandukanye, ariko Imana wowe irakurinda. Ukwiye kubushima kandi ukwiye kubunezererwa imigisha y'agakiza kayo. Reka rero dusome, aravuga ngo ntimukagire ingeso zo gukunda impiya, ahubwo mujye munyurwa n'ibyo mufite, kuko ubwayo yavuze iti sinzagusiga na hato kandi ntabwo nzaguhana na hato. Amen. Umurongo wa 6 turavuga ngo nicyo gituma tuvuga dushize ubwoba tuti Uwiteka ni umutabazi wanjye sinzatinya. Umuntu yabasha kuntwara iki? Amen. Haleluya. Uyu mwanditsi aratubwira ngo ntimukagire ingeso zo gukunda impiya, kuko Imana ubwayo yavuze ngo sinzagusiga na hato. Ngo ahubwo tunyurwe n'ibyo dufite, kuko Imana ubwayo yavuze ngo sinzagusiga na hato kandi ntabwo nzaguhana. Uyu mwaka ni umwaka wo kugendana n'Imana yawe. Uyu mwaka Imana iziyerekana ko igendana n'abantu bayo. Hazabaho kwihishura kw'imbaraga zidasanzwe ku bantu bazagendana n'Imana. Ushobora kwibaza ngo none se ubundi hari umuntu utagendana n'Imana? Ndabizi neza ko buri muntu wese azi ko agendana n'Imana, ariko hari ukugendana n'Imana muri presence y'ubumana, ku buryo n'umuntu uri hanze yawe cyangwa se umuntu utazi wowe akubona akavuga ngo uyu muntu umwuka w'Imana murimo. Urugero, abagabo 3 Meshake, Saduraka na Bedenego bagendanye n'Imana kugeza no ku rwego babajugunya mu muriro, bamaze kuvuga ngo Imana yacu ibasha kudukiza, ariko nawe itadukiza. Nta mpamvu zo gupfukamira igishushanyo Nebukadinezari wowe waremye. Turabizi neza ko Imana ibasha kudukiza, ariko nawe itadukiza ntabwo dushobora gupfukamira igishushanyo wowe waremye. Ariko bari bazi ko Imana igendana nabo, ariko abantu bo mu Bukarudaya, abantu b'i Babuloni bo muri bwami bw'Abakarudaya buyobowe na Nebukadinezari, ntabwo bari bazi ko Imana igendana nabo bantu. Ariko habayeho ikigeragezo cy'umuriro cyatumye Imana ihishurwa mu buzima bwabo ko iri kugendana nabo. Ngo babajugunya mu muriro, ibirimi by'umuriro byica ababajugunyemo. Kandi Bibiliya ivuga ngo babanje kwenyegeza umuriro 7 ngo wake kurusha uko wakaga. Ngo bakibajugunya mu muriro, bagezeyo batangira guhimbaza Imana. Haleluya. Ngo Nebukadinezari agiye kureba, yajugunyemo abagabo 3 Meshake, Saduraka na Bedenego, abonamo umuntu wa 4. Uwo muntu wa 4 yabonyemo ngo yasaga n'umwana w'Imana. Arabaza ngo mbese twajugunyemo abantu bangahe? Yari abizi abo bajugunyemo, ariko ntiyamenye uwa 4 aho yanyuze. Ndashaka kubwira ko ubuzima ugiye kwinjiramo bubu bw'ibibazo, bubu bw'ibisubizo, aho uzajya hose presence y'Imana izigaragaza ku buzima bwawe. Kubaho kw'Imana kuzigaragaza ku buzima bwawe, kuko ubwayo yavuze ngo ntabwo nzagusiga, ntabwo nzaguhana. Imana ubwayo yaravuze, iravuga ngo ntabwo nzagusiga kandi ntabwo nzaguhana. So bano bagabo rero bakijugunywa mu muriro, hari ikintu cyagaragaye. Byagaragaye ko Imana bahamije ko ibasha no kubakiza mu itanura ry'umuriro yari iri kumwe nabo. Ariko nubwo yari iri kumwe nabo, Nebukadinezari ndetse n'abandi bantu ntabwo bari babizi. Ariko binyuze mu gucanwa k'umuriro barabimenye. Bamenya yuko Nebukadinezari, bamenya yuko Shaduraka, Meshake na Bedenego bafite Imana kandi iragaragara. Rya jambo rivuga ngo ntabwo Imana izadusiga, ntabwo izaduhana, yahise rihishurwa. Hari intambara ducamo zigahishura ko Imana iri kumwe natwe.
buriya reka mbabwire ikintu, ntabwo Imana igaragara ko iri kumwe natwe gusa mu bisubizo, no mu bibazo tunyuramo iyo bitaduhitanye tukabona gukora kw'Imana, tukabona imbaraga z'Imana, tukabona ubwenge bw'Imana, tukabona kubaho kw'Imana. Ndetse ibyo bintu n'abatizera bakabibona, bahita bamenya ngo wow, burya Imana ibana n'aba bantu kuri uru rwego, kuko ubwayo yavuze ngo sinzagusiga, ntabwo nzaguhana. Uyu mwaka wa 2026 rero ni umwaka wo kugendana n'Imana amasaha 24 ku yandi. Hazabaho kwigaragaza ko Imana iri kumwe n'abantu bayo. Abantu basuzuguye izina ry'Imana kuko batazi Imana yawe. Abantu bahinyuye izina ry'Imana yawe kuko batayizi. Ariko noneho iki ni igihe cy'uko Imana igiye kwiyerekana ku buzima bwawe. Iki ni igihe cy'uko Imana igiye kwiyerekana mu rubyaro rwawe. Iki ni igihe cy'uko Imana igiye kwiyerekana muri business zawe, za zindi wakoze zikadindira, bya bindi wakoze ntibivaho biri, Imana igiye kwerekana ko iri kumwe nawe. Iki ni igihe Imana igiye kwiyerekana mu bukumi bwawe, mu busore bwawe. Iki ni igihe Imana igiye kwiyerekana ko iri kumwe nawe, kuko ubwayo yavuze ngo sinzagusiga kandi ntabwo nzaguhana. Nicyo gituma ngo Saduraka na Meshaki ngo bavuze bashize amanga, baravuga ngo nicyo gituma tuvuga dushize amanga ngo Uwiteka ni umutabazi wanjye, sinzatinya umuntu yabasha kuntwara iki. Bene data, buri mwaka wose ugira ibibazo byawe. Dushobora guhanura tukavuga ngo uyu ni umwaka w'ibisubizo, yes, ni umwaka w'ibisubizo, ariko ni umwaka uzabamo n'intambara z'ibibazo bitandukanye, ni umwaka uzabamo abantu bazarwara. Ariko kuri wowe nta ntwaro yacuriwe kukurwanya izagira ikigutwara, nta rurimi ruzakuburanya ngo rugutsinde. Uzakoranira kukurwanya wese azagwa ari wowe wazize. Niyo mpamvu Imana ikukubwira ngo byukura bagirane kuko umucyo wawuje kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Dore umwijima uzatwikira isi kandi umwijima w'icuraburindi uzatwikira amahanga. Haleluya. Kuko ubwayo yavuze, irongeye iravuze. Ahandi wumvaga Imana isa nkaho iri kure yawe, ntabwo iri kure yawe, ishaka kukwereka noneho ko itari kure yawe. Hari imyaka witwa Hana yasenze umugore w'umugabo we Penina amucunaguza ko yabyaye watabyara, ariko umunsi umwe ngo yagiye gusenga no kubumbura umunwa byaranze. Ngo umutambyi Eli aramubaza ngo niki gituma uza gusenga wasinze, uzageza he isindwe ryawe? Uzi ko umuntu ahura n'ibibazo agahura n'ibibazo kugeza ku rwego n'abantu bagira ngo waracanganyikiwe, kandi usenga Imana kandi ushaka Imana, ariko Imana ntabwo ijya yirengagiza. Haleluya. Bibiliya ivuga ngo amaso y'Uwiteka ari ku bakiranutsi n'amatwi yari ku byo basaba, ari ku gutaka kwabo. Umunsi umwe Hana yabonye Imana, kuko yavuze ngo sinzagusiga kandi ntabwo nzaguhana. Amen. Hana ngo arimo gusenga acecetse akubita iminwa ariko ijwi ridasohoka, yarakomeje arasenga kugeza igihe ijwi rye rihagaze, ariko umutima we ukomeza gushaka Imana. Abantu batangira kumwita uwasinze. Hari igihe usenga ugashaka Imana kugeza igihe abantu bavuga ngo waravangiwe, ibyo ushaka ni ibiki, ibyo ubayemo kubibayemo igihe kinini ntacyo bikumarira, wazabiretse, ese ibyo bintu wabyirutse igihe kingana iki? Ariko nshuti yanjye, wicika intege. Iyatabaye Hana nawe yagutabara. Iyatabaye Meshaki, Saduraka, iyatabaye Moridekayi ku irembo ry'ibwami, akava ku irembo ajya kuba ukomeye, agasimbura umuyobozi mukuru Hamani. Uwo wamutabaye ntabwo yapfuye, ntabwo yacitse intege, ntabwo yashaje, aracyariho uko yari ari kera. N'uyu munsi niko ari, nta gacu ko guhinduka kamubonekaho. Haleluya. Wicika intege, wicibwa intege n'ibyo bakuvuga, wicibwa intege n'ibyo ureba, wicibwa intege na situwasiyo uri kunyuramo.
izerere mu Mana, kuko ijambo ry'Imana riruta ibibazo byawe. Ijambo ry'Imana riruta amagambo y'abantu guca intege. Ijambo ry'Imana riruta ibyo urebesha amaso. Yewe ijambo ry'Imana nawe ubwawe rirakuruta. Mu izina rikomeye rya Yesu, Imana yaravuze ngo sinzagusiga, ntabwo nzaguhana na gato. Niyo mpamvu ibyanditswe bivuga ngo hahirwa umuntu wizera Uwiteka, Uwiteka akamubera ibyiringiro, ngo azahwana n'igiti cyatewe hafi y'amazi gishorera imizi mu migezi, ngo ntabwo gitinya umwaka wacanywemo amapfa. Imana ishimwe cyane, kuko Imana ibwayo yavuze ngo ntabwo nzagusiga kandi ntabwo nzaguhana. Nicyo gituma tugiye kuvuga dushize amanga tuti Uwiteka ni umutabazi wanjye, sinzatinya, umuntu yabasha kuntwara iki? Amen. Nicyo gituma tuvuga dushize amanga tuti Uwiteka ni umutabazi wanjye, sinzatinya, umuntu yabasha kuntwara iki? Ndagira ngo uwumbure akanwa kawe aho uherereye, utangire muri uyu mwaka wa 2026 uvuge ngo nicyo gituma ngiye kutangira ukwezi kwa mbere nzajya mvuga ngo Uwiteka ni umutabazi wanjye, sinzatinya. Ukwezi kwa kabiri nzajya mvuga ngo Uwiteka ni umutabazi wanjye, sinzatinya. Ukwezi kwa gatatu nzajya mvuga ngo Uwiteka ni umutabazi wanjye, sinzatinya. Ukwezi kwa kane n'ukwa gatanu n'ukwa gatandatu n'ukwa karindwi kugeza mu kwa 12 tuzinjira mu 2027, uzakomeze wanamize waturishize amanga kandi utinyutse uvuge ngo Uwiteka ni umutabazi wanjye, sinzatinya, ntacyo umuntu yabasha kuntwara. Imana ishimwe cyane. Hari intambara nyinshi, ibibazo bikomeza kuba byinshi, ubuzima bugenda burushaho gukakara, urahasoringa n'ubuzima, urarwana n'ubuzima, ariko Uwiteka ntabwo azagusiga. Ikiro cy'ibirayi cyazamuka, ibiryo byazamuka, imyambaro yahenda, amazu yahenda, amashuri yahenda, ibintu byarushaho kuba bibi, ariko nicyo gituma ku muntu wizera avuga ashize amanga ngo Uwiteka ni umutabazi wanjye. Abantu bakureka, umugore yakureka, umwana yakureka, inshuti zakuvaho, ariko Uwiteka, ndetse ibyanditswe biravuga ngo n'umubyeyi ashobora kwibagirwa umwana we, ariko njye Uwiteka ntabwo nzakwibagirwa, kuko naguciye mu kiganza nk'uca imanzi. Uri imanzi y'Imana mu kiganza cyayo. Uko uzi ko ikiganza cy'umuntu akirinda, ni nako Imana irinda ubuzima bwawe. Yaravuze ngo intama zanjye ndazizi, nazo ziranze, zifite mu kiganza, ntawe ushobora kuzivuvunura mu kuboko kwa Data. Data wazimpaye aruta bose, nziha ubugingo buhoraho, ntizizarimbuka na hato. Nicyo gituma tuvuga dushize amanga ngo Uwiteka ni umutabazi wanjye, sinzatinya, umuntu yabasha kuntwara iki? Intambara zabasha kuntwara iki? Indwara z'ibyorezo zigenda zaduka, ariko kuri wowe zizagusiga. Uburinzi bw'Imana bukomeye buri ku buzima bwawe, ineza y'Imana ku buzima bwawe. Ibyisica abandi ntibizakwica, intwara aciye kurwanya. Imana yaravuze ngo dore naremye umucuzi kandi n'umurimbuzi mushyiraho kurimbura, ariko nibigera kuri wowe nta ntwaro yaciwe kurwanya izagira ikigutwara, kandi nta rurimi ruzakuburanya ngo nirurangiza rugutsinde, kandi uzakoranira kukurwanya wese azagwa ari wowe wazize. Ngo ni umugabane w'abagaragu b'Uwiteka. Ibwira umugore umwe, iramubwira ngo yewe ngumbi itabyara, turagarura irimbe utere hejuru, kandi utere hejuru irimbe wagura imbago zawe, urega inyegamo zawe, kuko abana bawe nubwo nta bugira ariko bazaruta abana ubwinshi abana b'umugeni. Haleluya. Imana ishaka kukwagura, Imana ishaka kuzamura, Imana ishaka kugira ngo wagure ibitekerezo byawe, wiheranwa n'amateka y'ibyo wagerageje bikanga. Ibyo wagerageje bikanga ntibikaguca intege z'ibindi ushaka kugerageza. Ibyo washatse ntubigereho ntibikaguca intege zo gushaka ibindi. Ibyo warwaniye ntibikunde, intambara yawe ntigahagarare mu izina rya Yesu. Nicyo gituma Imana ivuga ngo sinzagusiga kandi ntabwo nzaguhana. Nicyo gituma Imana ivuga ngo sinzagusiga. Ndagira ngo utangarize ngo Imana ntabwo izagusiga. Niba waragiye no mu ntege nke, ukamera nkaho utakarije Imana icyizere, ukamera nkaho utekereje ko Imana itagisubiza, yewe bamwe muri mwe n'ubuhanuzi bwarabagushije, abandi mwarahanuriwe biratinda, uko gutinda kwabyo uvuga ko Imana ibeshya. Ndashaka kubwira ko Imana igiye kukwereka ko itabeshya.
Imana igiye kwereka ko ibyo yavuze no kubikora ibikora, kandi hahirwa uwizera yuko ibyo yabwiwe n'Umwami Imana bizasohora. Kuko nta jambo Imana ivuga ngo rihere, kuko nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Ibyo yakubwiye no kubikora izabikora mu izina rya Yesu, kuko nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Imyaka ishize utekereza ko ari myinshi, ariko kuba ukiriho, Imana yawe ikiriho, n'ijambo yavuze rikiriho, kuko rihoraho iteka ryose. Umwanditsi umwe yaravuze ngo ijambo ry'Imana rihora rihamye iteka. Imana izakwereka kugira neza kwayo. 2026 n'umwaka wawe, kuko ibwayo yavuze ngo sinzagusiga kandi sinzaguhana. Nicyo gituma tuvuga dushize amanga, Uwiteka n'umutabazi wanjye sinzatinya. Nawe kanguka, reka kuvuga ibinyuranye n'iby'Imana yavuze. Reka mbabwire, kwizera n'ukumenya iby'Imana yahamije, utitaye ko ubuzima butari gusa n'iby'Imana yavuze, utitaye ko nawe ubwawe utari gusa n'iby'Imana yavuze, utitaye ku magambo y'abantu ukavuga ngo iby'Imana yavuze biruta ibyo mbonesha amaso, biruta ibyo mbasha kureba, biruta iby'Imana yavuze bizahindura ibihe, iby'Imana yavuze bizahindura imyaka, iby'Imana yavuze bizahindura ubuzima bwawe, iby'Imana yavuze bizahindura amagambo y'abantu. Ijambo ry'Imana ni ukuri, ijambo ry'Imana ntiritsindwa, ijambo ry'Imana rihora rihamye, kandi Uwiteka ni wuzi ubwenge wenyine. Pawulo aravuga ngo ubutumwa bwiza ntibunkoze isoni, kuko ari imbaraga y'Imana. Ubutumwa bwiza ni imbaraga, ni imbaraga idatsindwa. Mu izina rya Yesu ndashaka kugusengera muri uyu mwanya, kuko Imana ubwayo yaravuze ngo sinzagusiga ntabwo nzaguhana. Nawe waguye, Imana iraguhagurukije. Nawe utagisenga ugiye kumva ibihe byiza. Nawe utacyumva ijwi ugiye kongera kumva ijwi ry'Imana. Nawe warotaga inzozi zawe zikaba zarazimiye, umwanzi yarazikwibye, ndagira ngo ngusengere mu izina rya Yesu. Za nzozi zawe zakubwiraga ibyiza ugakanguka wishimye, ugiye kongera kubona iyo neza y'Imana. Ugiye kongera kumva kubaho kw'Imana, ugiye kongera kumva guhehera ko mu buryo bw'umwuka, ugiye kongera kuririmba wumva ibihimbano, zaburi n'indirimbo bibyukijwe mu buzima bwawe. Haleluya. Ugiye kutangira kubona ibintu nk'aho bitariho, ugiye kwishimira ubuzima. Data nashimwe cyane. Haleluya. Imana yagusezeranije ko izagukiza iyo ndwara, ariko ubona bitinda. Ndategetse mu izina rya Yesu, iyo ndwara yawe uhereye none ucyumvira ijwi, 2026 ugiye kwinjirana mu buzima. Umubiri wawe mutaraga, ugubwe neza nk'uko umutima wawe uguwe neza mu Mwami wacu. Mu izina rya Yesu ndahindura ubuzima bwawe. Satani yarabuzunguje, arabukubita hirya no hino, ariko naguhuza n'ijambo rivuga ngo sinzagusiga, niko Uwiteka avuganye nawe. Sinzaguhana, niko Uwiteka avuganye nawe. Ngaho nawe fatanya nanjye rero tuvuge dushize amanga ngo Uwiteka n'umutabazi wanjye sinzatinya. Ni umwaka wo kugendana n'Imana, ni umwaka wo kwigaragaza kw'Imana, ni umwaka wo guhishurwa kw'Imana, ni umwaka wo kuboneka kubaho kw'Imana mu izina rya Yesu. Imana iguhe umugisha. Reka dusengane. N'Abaheburayo 13:5-6 nicyo gituma tuvuga dushize amanga ngo Uwiteka n'umutabazi wanjye sinzatinya. Nicyo gituma Imana nayo ivuga ngo sinzagusiga kandi sinzaguhana. Imana ntishobora kubeshya, Imana ntishobora kubeshya. Ibyo ivuga byose ni ukuri. Imana ntishobora kubeshya. Ongera kubwira ijambo, kwizera kubyutswe muri wowe. Wicika intege, wivuga ngo ibintu byarapfuye, ngo abantu babaye abantu babi. No, Imana igiye kwereka ineza yayo. Umenye ko n'abantu beza bakibaho. Imana igiye guhuza n'abantu beza, Imana igiye guhuza n'umugabo mwiza, Imana igiye guhuza n'umugore mwiza, Imana igiye guhuza n'abantu bazima bazagufasha gutera imbere, bazashyigikira inzozi zawe, bazatuma wishimira ubuzima mu izina rya Yesu. Wicika intege, wikwiheba, wikwishyira mu kato. Nubwo abantu bagushyize mu kato, va mu kato, va mu bwigunge, wirwara pressure, wirwara indwara zidasobanutse zitewe no guhangayika. Imana yawe iracyahari, Imana yawe ntiyapfuye, Imana yawe ntiyasinziriye, Imana iriho. Data arakora, nanjye ndakora kugeza n'ubu. Ijambo ryayo ni iry'iteka ryose, rihora rihamye. Mu izina rya Yesu, Data kubw'imbaraga zawe, talastovele madabradosha, ndagushimiye cyane kubw'ijambo ryawe.
ngushimiye urukundo rwawe, ngushimiye imbabazi zawe, ngushimiye umurava wawe, ngushimiye ineza yawe mu izina rya Yesu. Delestike lemanda rabradoshe le Gresto Fernando. Hari abantu bari bateze amatwi iki kiganiro. Hari umugore unkurikiye afite ibibazo, afite intambara, afite amakuba, arababaye, umutima we urababaye cyane ndetse yifuje no kwiyahura. Ndamusengeye mwami mu izina rya Yesu, umutima we nugarukemo ibyiringiro, niyongere kumva amahoro, niyongere kumva ineza y'Imana, niyongere yishimira ubuzima. Uwo mugabo nishimira ubuzima, uwo mwana muto nishimira ubuzima, uwo muntu warwaye indwara ikamuha karande mu izina rya Yesu. Uwo muntu ugerageza gukora business bikanga, uwo muntu usenga ariko akumva ntibifata, uwo muntu wirutse ku bintu ariko ntabishikire, uwo muntu ugerageza ariko akabona arasubira inyuma, mu izina rikomeye rya Yesu ndamusengeye. Tabidesto venema madesote kitalabadosha melagrise dramando bagadoshe nemanda. Ubuzima butembe muri we, ubwiza bw'Imana butembe muri we. Umubona wese yisabira umugisha guhana nawe, umubona wese amenye ko ari urubyaro Imana yahaye umugisha mu izina rya Yesu. Negetse ikibi cyose kuva mu buzima bw'abana b'Imana, negetse ikibi cyose kuva mu buzima bw'abana b'Imana, negetse indwara zose kuva mu buzima bw'abana b'Imana, negetse ubukene bwose kuva mu buzima bw'abana b'Imana. Ibyo bakora bihabwa umugisha. Bibiliya iravuga ngo muvuge ko abakiranutsi bazagubwa neza. Ndatangaza kugubwa neza, ndatangaza ihumure mu buzima bwawe, ndatangaza amahoro mu buzima bwawe, ndatangaza ubuzima mu buzima bwawe, ndatangaza ibyiza bitonze umurongo bigukurikirane uyu mwaka 2026, umwaka wo kugendana n'umwami, umwaka wo kumva kubaho kw'Imana mu izina rikomeye rya Yesu, mu izina rikomeye rya Yesu. Amen. Ndagukunda cyane, usangiza abandi inyigisho. Amahoro y'Imana kubeho mu izina rikomeye rya Yesu. Amen. Amen.